burya ngo utarambuka umugezi ntiyamenya kuganira n'ingona. Ni koko ni ngombwa rwose kumenya ibibazo bitwugarije kugira ngo tumenye guhangana nabyo. Ese waba uzi neza impamvu impfu zitunguranye kuri ubu zigenda ziyongera? Indwara z'umutima, diyabete, umuvuduko w'amaraso n'izindi zikaba zikomeje kwiyongera buri mwaka. Ese waba uzi ko hari icyorezo kitagaragarira amaso nk'ibindi byorezo kirimo kwihisha inyuma y'izo ndwara? Mbese ni ikibazo gihangayikishije kandi kirimo gufata indi ntera ku isi hose, kuko aho bukera icyo cyorezo kiratumaraho abacu. Icyo cyorezo nta kindi rero ni ikibazo cy'umubyibuho ukabije ukomeje kwiyongera bucece mu batuye isi ya rurema. Si ikibazo cy'abantu bake, si ikibazo cy'ibihugu bikize gusa, si n'ikibazo cy'abakuze gusa, ahubwo ni ikibazo cyacu twese. Ubuzima bw'abantu burugarijwe, ubukungu bw'ibihugu buzaba buri mu kaga, n'ejo hazaza h'abana bacu hashobora kuzazimira niba nta gikozwe ubu. Uyu munsi turi buvuge birambuye ku ngaruka z'icyo kibazo, impamvu zigitera n'icyo twese dushobora gukora ngo duhangane nacyo. Witegure kandi kumva imibare iteye ubwoba, ukuri kudasanzwe kugaragara kuri buri wese, ndetse n'inzira zo kwikura muri iki cyorezo cya bucece. Tubanje kubashimira rero mwese abahisemo gukurikirana ibiganiro tubagezaho kuko ni inkunga ikomeye cyane. Mumfashe kandi dushimire cyane abamaze gukora subscribe kubera agaciro baba bahaye umurimo wacu wo kubagezaho ubumenyi butandukanye. Nawe utarakora subscribe nubamo kunyuzwe n'iki kiganiro, nyabuna ntugende udakoze subscribe kuko bitwongerera ingufu. Wibuke no gukanda ku gashusho k'inzogera maze ntihazagire ikiganiro cyacu cyongera kugucika. Mwibuke rero kuduha ibitekerezo kuri iyi nkuru ndetse n'izindi mwifuza ko twabagezaho, mukande kandi like na share, musangize abandi utu tuntu tw'ubwenge. Muraho neza abantu bacu, murakaza neza kuri channel yacu utuntu tw'ubwenge nge banyita twige. Uyu munsi turi buvuge ku kibazo gikomeye gihangayikishije isi yose, ikibazo cy'umubyibuho ukabije cyangwa se ibiro birenze. Gikomeje kwiyongera mu baturage b'isi, ni ikibazo gikomeje gufata indi ntera mu bihugu byinshi, kandi niba nta gikozwe kizateza ingaruka zikomeye ku buzima n'ubukungu bw'isi. Nk'uko ubushakashatsi bwakozwe mu bihugu 204 bugashyirwa ahagaragara n'ikinyamakuru The Lancet bubigaragaza, mu myaka 30 ishize umubare w'abantu bafite umubyibuho ukabije wariyongeye bikabije. Mu mwaka w'1990 abantu bakuru bari bafite umubyibuho ukabije bari miliyoni 731, ariko mu mwaka wa 2021 barazamutse bagera kuri miliyari 2 na miliyoni 110. Ku bana, ingimbi n'abangavu bari hagati y'imyaka 5 na 24 bavuye kuri miliyoni 198 muri uwo mwaka w'1990 bagera kuri miliyoni 493 mu mwaka wa 2021. Ibi bivuze ko muri iyo myaka 30 ishize umubyibuho ukabije wikubye inshuro 3 ku bantu bakuru, kandi ni ku inshuro zirenga 2 ku bana n'ingimbi. Twabibutsa ko ibipimo bigenderwaho mu kumenya umubyibuho w'umuntu nk'uko iyi mbonerahamwe byerekana, bibonwa ufashe ibiro ukagabanya metero z'uburebure zikubye. Igisubizo ubonye nicyo kikwereka aho uherereye mu rwego rwo kubyibuha. Urugero rufatizo rw'icyo gipimo bakarwita BMI, ari byo bivuga mu rurimi rw'icyongereza Body Mass Index, tugenekereje mu kinyarwanda bikaba bisobanura urugero rw'umubyibuho. Tufata urugero rw'umuntu upima ibiro 85 akaba afite uburebure bwa metero 170. BMI cyangwa urugero rw'umubyibuho rwe ni bya biro 85 kugabanya metero 170 yongeye ikikuba metero 170. Bihwanye rero n'ibiro 85 kugabanya 2.89 ari byo bitanga 29.41. Nk'uko twabibonye mu mbonerahamwe ibanza rero, nuko munsi ya 18 bivugwa ko umuntu ananutse pe.
hagati ya 10 na 25 bikavugwa ko afite ibiro bisanzwe, naho hejuru ya 25 kugeza kuri 30 akaba afite ibiro byinshi. Umubyibuho ukabije rero utangira guhera kuri 30 kuzamura. Bigaragare ko iyo ufite urugero rw'umubyibuho rwa 29 na 41 byerekana ko afite ibiro byinshi kandi ko arimo gusatira urugero rw'umubyibuho ukabije. Ubushakashatsi buraburira ko niba nta ngamba zifashwe kugera muri 2050 abantu 6 ku 10 mu bakuze bazaba bafite umubyibuho ukabije cyangwa barengeje ibiro byemewe. Umwana umwe kuri 3 nawe azaba ari uko, kuko nabo bazaba bafite umubyibuho ukabije bitarenze mu mwaka wa 2050 nk'uko ubushakashatsi bubigaragaza. Ibi bizagira ingaruka mbi cyane ku mibereho y'abantu, umutekano w'amavuriro azaba agomba kunanizwa no kubakira, ndetse no ku bukungu bw'ibihugu. Ubuzima bw'abantu buzahahungabanira cyane kuko akenshi indwara z'umutima, diyabete, umuvuduko w'amaraso, kanseri zitandukanye n'izindi byose biza bifitanye isano n'uwo mubyibuho ukabije. Impamvu ya mbere irimo gutera iki kibazo ni ibiryo Abafaransa bakunze kwita les aliments ultra transformés, bikaba ari ibiryo bihinduwe cyane bikorerwa mu nganda. Ibi bikaba birimo kwiganza cyane kuri iyi si. Ni ibiryo bifite isukari nyinshi, amavuta menshi n'imyunyu, nyamara biboneka henshi kandi biba bihendutse. Impamvu ya kabiri ni ukubura imyitozo ngororamubiri, kuko urebye kuri ubu abana ntibagikinira hanze nk'uko byahoze. Abantu bakuru nabo bakora akazi kabasaba kwicara igihe kinini, bitaba ibyo bagakora igihe kinini kitabaho umwanya wa siporo. Indi mpamvu ni ubukene no kutamenya, aho abantu benshi muri iki gihe babura ubushobozi bwo kwihaza mu biribwa ndetse no kurya indyo yuzuye. Yewe yaba yuzuye isahani cyangwa yuzuye intungamubiri, ibyo byombi birabona umugabo bigasiba undi. Byongeye kandi abantu benshi barashukwa n'iyamamaza ry'inganda ku buryo batakimenya gutegura indyo ikungahaye ku ntungamubiri, ahubwo bakigurira ibyatunganyijwe n'inganda. Rimwe na rimwe haba hari biba byuzuyemo ibyashobora kwangiza umubiri. Iki kibazo si icy'umuntu ku giti cye gusa, ni ikibazo cy'ibihugu, icy'isi, cy'ubuzima muri rusange bw'ikiremwamuntu. Hatagize igikorwa mu gisata cy'ubuvuzi, ibitaro bizacika intege kubera indwara nyinshi zivuye kuri iki kibazo cy'umubyibuho ukabije. Ibihugu byinshi bizahatakariza umusaruro mwinshi kubera abaturage bazaba batakibasha gukora neza biturutse kuri izo ndwara. Ikindi ni uko byazatuma abana benshi bakurira mu buzima burimo indwara kandi budafite ejo hazaza heza. Byumvikane rero ko kubura ejo hazaza h'abana ariko kubura ejo hazaza h'isi. Rero nyabuna dutabara imibereho y'abantu n'iy'isi birugarijwe. Inkuru nziza ni uko hari icyo dushobora gukora kugira ngo duhangane n'iki kibazo. Dore ibyo ubushakashatsi budusaba ko byakorwa hagati ya 2025 kugeza muri 2030. Icya mbere ni ugukumira iyamamaza ry'ibiribwa byangiza ubuzima by'umwihariko ku bana, kuko byagaragaye ko iyamamaza ryongera ikoreshwa ryabyo, aho akenshi bifatwa nk'ibigezweho. Hakwitabwa kandi ku gushyira ibibuga by'imikino ku mashuri, buri mwana akagira aho akinira, agasimbuka, agakora siporo muri rusange. Ikindi ni ugushishikariza ababyeyi konsa no gutegura indyo yuzuye guhera mu gihe cyo gutwita ndetse na nyuma yaho mu mirerere y'abana. Ibihugu kandi bigomba gushyiraho politiki z'uburyo bwo kurya zihujwe n'umuco n'ubushobozi bw'igihugu, ntibatwarwe n'iby'ahandi. Akenshi usanga basimbuza ibyabo kandi nyamara byari byiza bijyanye n'uko babayeho.
Birumvikana rero ko iki kibazo rwose gisaba ubufatanye bwa twese tukajya inama nk'abaryi b'imbuto. Leta nifata ingamba zikumira ibiribwa bitujuje ubuziranenge, ababyeyi nabo bamenye akamaro ko konsa umwana ndetse n'ak'indyo nziza ku bana. Abarezi nibatanga ubumenyi butuma abantu birinda iki kibazo ndetse banamenyereze abana imikino ngororamubiri bakiri bato. Natwe nk'abantu ku giti cyacu nitwirinde ibyo twirundanyaho tubyita ibya kizungu, kuko hari ibyamamazwa nk'ibyatunganyirijwe mu nganda nyamara nta ntungamubiri namba, gusa bimara inzara ariko bikanatubikamo ibirwara. Tugeze ku musozo w'ikiganiro twari twabateguriye, tugushimira cyane wowe inshuti yacu twabanye muri iki kiganiro. Niba ushaka ko abantu benshi bamenya ibi, wabasangiza iyi video ukanatwandikira ku mwanya w'ibitekerezo uko wowe ubibona, kandi wibuke gukanda like no gukomeza gukurikira channel yacu kugira ngo ubutaha ntuzacikwe n'izindi nkuru zubaka. Tugumane mu ruganda rwo kurengera ubuzima n'ejo hazaza h'abacu. Turabakunda, mugire ibihe byiza.